Ninduze azamuka ava mu butayu arahega miranye we n'umukunzi we, dore uri mwiza, uri mwiza mukunzi wanjye ukuri kuraheze, dore uri mwiza, dore uri mwiza mukunzi wanjye ukuri kura. Ni benshi babashaka, ni benshi baba bagushaka, ariko uyu ngo nagasanzwe ubanza urebe nuko asa. Ntabwo ari umuzungu, ariko ntabwo ari umuzungu, ntabwo ari umuzungu. Nese nyanzungu iki gituma ubona ko atari umuzungu? None kundeba neza nk'inyana ivutse ako kanya. Ariko kureba neza nk'inyana ivutse ako kanya ra. Urumva utangiye kuvuga amagambo meza ari no guseka. Guseka se ndamubuzize, aseka cyangwa arire. Mwongeye kwirirwa neza abakurikiye Nyarudindiri Official. Uyu munsi twakiriye umusitari cyangwa se umuhanzi bita Nyarudindiri, nk'uko mwabyumvishe dushaka kuganira nawe tumubaza hari amakuru tumaze iminsi dufite, ntabwo tubateye amatsiko ariko mu kanya muraza kumenya ukuntu bimeze. Nyarudindiri tuguhaye ikaze kuri Nyarudindiri Official. Yego yego yego. Mwiriwe neza. Yego yego turi kumwe. Umeze neza? Uri guseka. Wako ni impamvu ndi guseka nuko ndi gukora kuri channel yanjye Nyarudindiri Official. Urumva wishimye cyane. Nishimye cyane. Cyane byakurenze. Ngerageza ko nzahembwa nyine. Nzahembwa byo ni ngombwa. Udakorera abandi bantu. Ibyo ni ibintu byishimwe cyane. Ese Nyarudindiri ntago ngomba gutsindira abakunzi bacu, ufite umukunzi? Oya, nta umukunzi ugira. Igihe ntikiragera. Igihe ntikiragera? Ese ubwo ufite imyaka ingana Nyarudindiri? 42. 42? Ese kubera icyo uvuga ngo nta mukunzi ufite kandi ufite imyaka 42? Baba banshaka, banesha umutwe ngo bankunde. Mwese ubamva uzashaka umukobwa umeze ute? Uwo mukobwa nzashaka Imana yabwiye ko ari umuzungu, byo ni ngombwa, ibyo bizaba byo mvugisha ukuri. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugutwika, ngo ni ukugira ngo atwike, oya. None se reka ntabwo wenda ari ukwivuga cyangwa se kuvuga ibintu byinshi. Hari umukobwa umaze iminsi amamagara ambwira ko yagukunze, ese nk'aka kanya muramutse muhuye ni icyo wamubwira wenda? Icyo namubwira? Icyo namubwira nyine namubwira ati akomeza nkunde, ariko ntabwo ari njye uzabana nawe. None se kubera icyo wamubwira ngo akomeze agukunde kandi atari we muzabana? Mbese yankunze mbimuhase? Ntabwo nigeze mbimuhase. None se reka tubwizanye ukuri, uri kuvuga ngo ntabwo yagukunze umuhase, ariko hari ikintu buriya abantu benshi batazi. Ni gute wabwira umuntu ngo akomeze agukunde kandi uzi ko yagukunze utabimuhase, kandi uzi ko urukundo ruryana? Ni gute wakunda umuntu utagukunda? N'imvura igwa mu ishyamba nyine. Bafana ba Nyarudindiri Official mwumva ko ibintu bitoroshye. Ruvuga ngo gukunda Nyarudindiri atamukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Ariko se reka tukugaruke Nyarudindiri, ibyo bintu birababaje sinkubeshye. Umukobwa amaze iminsi yarara amajoro amamagara ambwira ati mbabarira uzamuzane Nyarudindiri. Ni iki wakora basi kugira ngo uwo mukobwa yishime? Urumva arara amajoro arira avuga ati njyewe nakunze Nyarudindiri, nta kintu wankorera basi ngo mpuze nawe, niyo byaba umunsi umwe nkamusuhuza nkanamureba nakumva bindenze. Naza nsuhuza ariko ntabwo ndi sheri. Ikibazo ntabwo ari ukuba sheri we, ariko uburyo nawe uri kubivuga ushaka kumukatira akaba yaniyahura. Subize se ko abantu bajya kwa Makuza? Ari icyo se? Noneho ushaka ko nawe ajya kwa Makuza? Ibyo ni ibyabo. Ni ibyabo rwose. Ushaka ko nawe yajya kwa Makuza nta kibazo? Kwa Makuza se niwo biyahura gusa. Uzamurangira n'ahandi hantu ajya kwiyahura se? Yewe azahirangira, ingeso zahamurangira. Oya, ninjye uzahamurangira. Mbese Nyarudindiri, ibyo bintu ko numva utangiye kuganira nabi, kuko urashaka ko umuntu wagukunze ajya kwiyahura, basi nta nubwo ushobora kumugira inama cyangwa se ukamutwara gake gake ukamusansibiriza, ariko ntutume yiyahura. Oya, n'abandi barahari. Okay, noneho aka kanya nta wenda ntabwo nzi uburyo nabivugamo, ariko nari ngufitiye surprise. Mpakanya gatoya njye hariya haruguru njye kuyizana, noneho wowe uraza gutungurwa. Wihangane ntuze guhindukira ngo urebe inyuma nushaka uwumirize, ariko wihangane mu minota mikeya. Surprise nari ngufitiye uraza kwibona, sibyo? Wihangane. Sezeranya kuri bwihangane. Ngaho se gira turebe. Ariko urumva ufite amatsiko menshi. Gira turebe. Rero ko ari wa wundi Imana yambwiye. Neza kugira utekereza ko ari umukobwa. Ngewe mfite surprise ariko ntabwo mbizi neza niba ari umukobwa, kuko ni ibyanjye nateguye. Ndabizi ko ari abakobwa nyine baba baragurutse nyine. Uravuze uti abakobwa baba baragurutse, ariko ikintu nakubwira cyo ntabwo ari umukobwa. Ngewe mufitiye surprise, wihangane uhumbye amaso gatoya, ntunarebe inyuma, reka njye haruguru hariya nyizane. Sawa, warakoze cyane. Namubwire rero uyu munsi ngiye kunezerwa. Wa muntu wari umaze iminsi umbaza bimeze bite, uyu munsi namukuzaniye. Ese urumva umeze ute? Wishimye cyane cyane, biragaragara mu maso yawe ubu ngubu. Kamubwiza ukuri, wenda abafana bakurikiye Nyarudindiri Official agiye gushya, urababwira iki? Sinabwira ko nkora Nyarudindiri nawe zintegereje cyane. Ariko uramukunda koko? Ni ukuri? Ni umuntu urakora iki se basi? Ni ibanga. Ngaho tugende basi. Icyo nzi cyo hano hantu hagiye gushya. Barakubeshyaga ntabwo mwigeze muhura. Uyu munsi rero noneho ngewe ngiye kubahuza. Ariko urumva wishimye? Ntabwo mbeshya se? Ntabwo ngewe nakubeshya, ngewe ntabwo nakubeshya Kennedy, ibintu mvuga ni ukuri. Aka kanya ugiye kubona umukunzi wawe, sinzi uburyo ari bukwakire, ariko wowe uraza kumubona, ngewe ntabwo nakubeshya. Ubwo se ni wa muzungu? Ese Nyarudindi, urabona uyu ngaho atari wa muzungu? Oya! Munagize ngo ni wa muzungu, ntabwo ari we. Ntabwo ari we? Nyarudindi, wabuze ukuntu uyu mukobwa agukunda? Bankunze se ko ari benshi nyine, ariko uba wicaye hano ntacyo. Ako Nyarudindi, akamubwiza ukuri, wabuze ukuntu uyu mukobwa amaze iminsi agushaka, ntagakiryama. Ni benshi baba bashaka. Ni benshi baba bagushaka, ariko uyu ngo nagasanzwe, ubanza urebe nuko asa. Ntabwo ari umuzungu, ntabwo ari umuzungu. Ntabwo ari umuzungu? Nese Nyarudindi, iki gituma ubona ko atari umuzungu? None kundeba neza nk'inyana ivutse ako kanya. Ari kukureba neza? Nk'inyana ivutse ako kanya ra. Urumva utangiye kuvuga amagambo meza ari no guseka. Guseka se ndamubuzize, aseka cyangwa arire. Hako rero none nawe utangiye kuganira none reba none utangiye no kumubabaza. Reka niyambarire amarinete ma. Wiyambarire amarinete? Nese Nyarudindi, ko nuko utangiye kumubabaza nta n'ikintu uri bukore basi ngaseka. Arimo kundeba. Erega yagukunze. Kunkunda ku munwa gusa se. Arabera kubwira nga basi reka bikubwira. Ndagira ikintu ubwira Nyarudindi. Arabibwa kuvuga rwose naramutegereje imyaka myinshi. Naramutegereje. Nyarudindi nta n'ikintu wamubwira, umva amagambo yose akubwira. Icyo namubwira se ni igiki? Imana izamu umuzungu katari umuzungu uje. Uyu ntabwo ari umuzungu. Oya! Ni umwirabura. Turabwirabura. Niko Nyarudindi. Oya, ndi Ko numva nanjye reba neza. Banza reba hindukira reba umukobwa ariko reba. We hindukira reba. Nyine biratandukanye. Hari umuzungu nyine. Hari ntabwo ndi umuzungu ako tuzabyara umuzungu. Oya. Nose Nyarudindi uramwanze? Reba ukuntu ikintu. Mbese niwe nanze gusa. Ntabwo ari we wenyine. Gusa yazaruta abafite mu modoka bari kunshaka. Bakwirukaho. Uyu ngo ashaka kuba adafite n'indege nta nubwo ari imodoka gusa. Yaba ari igare. Baby wamubwiye ibintu imodoka ko numva nta n'ikintu zivuze kuri we. Ufite ibintu byinshi. Ibyo ni ibyawe. Uzakugura n'imodoka uzajya ugenda. Ni iyawe. Oya nawe nakugurira iyawe. Ariko se Nyarudindi koko reba uyu mukobwa mwiza ari ikizubazuba. Nasake abe mwiza nk'inyenyeri. Nyarudindi oya noneho nawe rero areba ukuntu utangiye kumubabaza. Ni akazi ababare cyangwa seke ibyo se birandeba. Ngo basi mureba mu maso Nyarudindi. Ni umuzungu se. Ndamureba mu maso ahita kumuzungura. Ni ukuvuga ngo utari umuzungu ntabwo uziko nanjye nangiye kubabara mva ukuntu uri kumukomeretsa. Mwababara se? Nawe uzatubabaza mpaka. Ibyo ni ibyanyu. Ariko uyu mukobwa aragukunda Nyarudindi. Oya ni benshi bankunze. Basi reka nkusaba akantu. Reba urabona atangiye kubabara. Benshi bankunze. Ntabwo ari ibi byo kuvuga ngo ni ugutwika, njye barankunze benshi pe. Baba bamamaga kuri telefone. Hari n'uwamamagayeho hanze ngo ni umuzungu. Namureba kuri WhatsApp nkabona ni umwirabura nkanjye n'uw'igikara nkanjye hano. Mpita mubwira ati ndavuga ati uribeshye cyane, ati ndi kukureba ngo uri umuzungu. Iki gihe ntiyongeye kunsubiza. None Nyarudindi, kubizi ko Imana igira inzira zirenga 1000, wasanga ari uyu nguyu yakoreyemo kubera icyo uri kumusuzugura. Ntabwo ari kumusuzugura. Ngaho reba basi mu maso ye, reba agahinda afite. Basi reka ngusabe akantu. Agahinda se nyine, reka ngusabe akantu. Agahinda se yakagira. Zakamutera mpaka? Ntabwo ari akagira. None se niwe akageza wenyine? Abaye nk'uwakangaye? Ewe, abaye uw'ijana. Amaye. Mu bakobwa bose bo mu Rwanda ni ukuvuga ngo uyu nguyu abaye uw'ijana. Basi reka nkubwire, basi gira ikintu ukorera uyu mukobwa, urabona yababaye afite agahinda, kandi ufite impano yo kuririmba, ushobora no kumuririmbira. Ese basi nta nubwo wabishobora kugira ngo agaruke muri mudu, ushobora kutamukunda ariko ukamuririmbira akishima, kandi nawe yakishima. Ariko si uzi ari Sherida. Reka mubaze nawe uko yiyumva wenda bitewe n'uburyo akubwiye, nawe ufite uburyo ubyakiriye, nawe uburyo yiyumva. Ese Ange urabyumva ute bitewe n'uburyo wari witeze Nyarudindiri ari bukwakire, kandi waramukunze umaze igihe kinini umpamagara umbwira uti wamuje na Nyarudindiri? Ndarakaye cyane birambabaje. Basi ukunda indirimbo ze ariko? Ndazikunda nawe namukunda. Ibaze. Mugomba kunkunda kubera indirimbo. Ntabwo ari ukunkunda ngo kubera ngo tugomba gukundana ngo uri sheri ngo ndere ishusho. Ese ko nawe ufite kureba umwana mwiza mu gihe cy'izuba hapucuri. Koko nasaka bipucuri inshuro 100. Nga basi reba ukuntu uri kumubabaza, agenda ukurira rebe. Nga basi muririmbira akaririmbo ko kumubaza, si byo se? Nkamuririmbira akaririmbo. Akaririmbo se ndakamuririmbira nyine. Nataye yishimye ariko atavuga ngo atasatahanye sheri. Aha ntiwumva se ko utangiye kuganira neza? Ngaho nta kibazo, noneho reka njye mbahe ikibuga, sibyo? Uririmbire umwana mukobwa, reba ariko agahinda afite Nyarudindi. Reba mu maso ye, murebe wenda basi. Oya banza umurebe rero. Akagira se? Oya ihangane basi, uyu munsi ashobora kutagukunda cyangwa se ngo unamuha umwanya mu mutima wawe, ariko basi muririmbire areke kubabara, sibyo byiza se? Yambaye na neza rwose. Uyu mukobwa arababaye kandi nanjye urabona byambabaje. Reba arenda kurira, umukobwa mwiza nk'uyu, reka nkubwize ukuri, ari nkanjye abibwiye cyane nahita amukunda. Nubwo yambwira ati ibi n'ibi n'ibi nibyo ntafite nahita mbyemera, basi ukamubwira ijambo ryiza cyangwa se ukamuririmbira. Reba agahinda afite ariko Nyarudindi. Akajambo kamwe ndamubwira nyine, ariko atagenda ayizeye cyane. Uraza kumubwira akahe? Akagambo ndamubwira nawe ari bukumva ukuntu kaba kameze. Nga basi muririmbira akaririmbo, urabizi ni umuhanzi aragukunda, akurikira ibihangano byawe, yakubonye ku mateleviziyo menshi, ambwira ati Kennedy wamuje na Nyarudindi. Yitwa nde? Yitwa Ange. Yitwa Ange? Iryo zina uzi ikintu bivuze? Umumarayika, ngaho ibaze. Ange. Ariko kundeba neza se. Ariko yagukunze. Erega amufata ariko namureba, ariko ni umwana mwiza. Akaririmbo nyine nuko nyine. Akaririmbo keza. Uzabwira abasheri bawe. Uzabwira sheri wawe ati ariko ntabwo ari igihe. Uzamubwira ati ngo yewe. Azabwira sheri we kandi ari we akunda. None se namenya abo yakunze uko bangana? Oya ni we yakunda Nyarudindi. Akaririmbo kavuga ngo yewe mukunzi wanjye. Haguruka ariko umuririmbira nishime, urabona adafite agahinda. Nagushatse ngo nkukize. Haguruka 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 rwose ukamuririmbire neza. Werekeye he yewe mukunzi wanjye wagiye hehe ko nagushatse ngo nkukize ndakubura werekeye he dore uri byiza mukunzi wanjye ukuri kuranezeza dore uri mwiza. Umukunzi wanjye ukuri turanezeza, dore uri mwiza umukunzi wanjye ukuri turanezeza, uriya ninduje azamuka ava mu butayu arega miranye n'umukunzi we, uriya ninduje azamuka ava mu butayu arahega miranye we n'umukunzi we, dore uri mwiza, dore uri mwiza umukunzi wanjye ukuri kuranezeza, dore uri mwiza, dore uri mwiza umukunzi wanjye ukuri kuranezeza, dore uri mwiza, dore uri mwiza umukunzi wanjye ukuri kuranezeza.